byatubabaje ahindura imvugo ye yige guhindura imvugo ze murakoze imvugo ze yige kuvuga neza n'ibicugo cyacu cyane n'ibicugo billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ولقد أنزلنا إليكم مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور نور على نور يهدي الله لنوره ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال صدق الله العظيم. Tuzarwanya byimazeyo ibitekerezo byose ndetse n'ingengabitekerezo igezweho ubu cyangwa se dusigaye twumva muri iyi minsi y'ubutagondwa bushingiye ku dini cyangwa se ku myemerere
ndibaza ko iki gikorwa cyari cyaratangiwe kandi cyari kigeze hashimishije ndifuza yuko twakomeza kugira ngo tukirangize kandi tugisoze neza twigire muri gahunda zindi ziterambere abana barimo kujya muri za Islamic State murabizi abana barimo kwigishwa hirya no hino murabizi abafatwa bagiye kugenda murabizi abanakora n'ibikorwa hano muri iki gihugu cyacu nabyo ubwabyo bijyanye no guhungabanya umutekano abo twari turi kumwe nabo mu rugendo rwa Rusizi naho habonetse abana bateye ibigo by'amashuri habonetsemo abana bateye ku bigo by'amashuri ijo byose ni ibikorwa ubwabo bikoreye cyangwa se abayisilamu bari muri iyo myumvire bari muri ibyo bikorwa ubwabo bakoze meye kwa kwagiye kumugaragaro papa we niwe kibazo kwa sinibaza nimba igihugu gishobora gutwara umuntu gutyo katrice kuko sinibaza ko hari icyaha yaba yarakoze cyatuma aburirwa irengero gutyo nkeka ko n'abagize amakosa menshi ntago ndi muri jenoside ariko amakuru y'ibyagiye biba turabyumva kandi biranahari nibaza abishe barahari barahanirwa ibyo bakoze data nta muntu yishe nta n'uwo yagambaniye ntiyagambaniye igihugu cye ariko ukibaza ngo niyihe mpamvu ituma iyi myaka yose aburirwa irengero ni gutyo nyine kandi none si ibyiherera sinibaza ko umuntu umwe ashobora kuburirwa irengero mu gihugu barashaka kuvuga ngo leta CSK ya mbere arasenyutse ya secondaire irasenyuka ivaho aya mashuri yari ibihuru byari bimeze nabi aya mapave yose niwe wayavuguruye amashuri yose hano niwe wayavuguruye RMC itangiye kubyivangamo nago RMC ariyo yadufundiye ikigo Omar niwe wakunze ikigo n'ababyeyi turasaba ngo mudusabire minisiteri y'uburezi ko ikigo cyacu kigumaho n'umuyobozi wacu niba batabishoboye bamureke arangize uyu mwaka azangura imfura ze za mbere ubundi tumenye abana cyangwa ntitubahendekere umubyeyi wacu nitwa Iradukunda Grace impamvu tuvuga ko na kino kigo bashaka kugisenya ni uko na secondaire yari hari yasenyutse umuyobozi wacu kurera abana ntago ari ibintu yinginga ni ibintu bimuri mu maraso uri kumva kuza rero bavuga ngo bamukuyeho ntibigeze baduteguza nk'ababyeyi barerera ahangaho bari kuduteguza tukica tuziko Omari agiye kugenda wenda natwe twifatira izindi ngamba uri kumva ubwo rero nibamurekereho umwaka urangire nibashaka baze bamukureho natwe tuzatwabonye icyerekezo cyo kujyana abana bacu kuko nta n'undi muntu waturerera kuri kino kigo ntawe rwose ntawe ntawushoboye Omar ibintu by'abana ni ibintu bye umuyobozi wacu ikintu yari yaraturemeye mu bana nk'abasilamu birazwi nko kuko gufashanya ni igikorwa cyiza ni urukundo yubakaga mu bana buri wa gatanu umwana yaheraga ku wa mbere akubwira ati mama uzampa iki shyira umukene tugafasha abana batishoboye hano mugire mutuvugane mukabyarama icyo kintu nongeragaho bakiriho ahubwo mudukurikiranire ashobora kuba hejuru muri RMC ahubwo harimo ikintu twebwe baduhisha nk'abaturage dushaka kumenya tuzarwanya byimazeyo ibitekerezo byose ndetse n'ingengabitekerezo igezweho ubu cyangwa se dusigaye twumva muri iyi minsi y'ubutagondwa
bushingiye ku dini cyangwa se ku myemerere. Ndibaza ko iki gikorwa cyari cyaratangiwe kandi cyari kigeze ahashimishije. Ndifuza yuko twakomeza kugira ngo tukirangize kandi tugisoze neza, twigire muri gahunda zindi ziterambere. Abana barimo kujya muri za Islamic State murabizi, abana barimo kwigishwa hirya no hino murabizi, abafatwa bagiye kugenda murabizi, abanakora n'ibikorwa hano muri iki gihugu cyacu nabyo ubwabyo bijyanye no guhungabanya umutekano, abo twari turi kumwe nabo mu rugendo rwa Rusizi, naho habonetse abana bateye ibigo by'amashuri, habonetsemo abana bateye ku bigo by'amashuri. Ibyo byose ni ibikorwa ubwabo bikoreye cyangwa se abayisilamu bari muri iyo myumvire, bari muri ibyo bikorwa ubwabo bakoze. Abayisilamu dushaka kuteza ikibazo, dushaka kwerekana mu ishusho itari yo. Umuyisilamu ni umunyamahoro, abayisilamu ni abanyamahoro. Ibyo byo mugenda muri gufata abantu bibereye aho ngaho barengana badafite aho bahuriye n'urugomo n'iki, kubera ngo ni ntabwo bambara ngo ni ibiki, kuko ni gusa ikundi iswara, ikundi sunna, ikundi iki, ikundi Qur'ani. Akunda gusara iswara z'ijama ngo bari abantu bumve bitonde, ariko ntabwo bumve buriya muzi byari aho batemeranya n'iki cyemezo cyo kuba uyu muhamagaro wa mu gitondo witwa adhana warakuweho, kugeza ubwo bamwe mu bayobozi b'idini ya Islam mu Rwanda badashaka kugira icyo babitangaza kuri ingingo niba biri ngombwa ko abayisilamu bafata icyemezo cyo kujya mu rukiko bakaburana n'iri tegeko. Hari amatangazo aca ku mamodoka agenda bisakuza bavuga ibintu by'imiziki, niba arabihagarika kandi ari ibintu by'isi bishimisha, kuba rero abantu bari gusenga Imana ari abakubita ingoma, ari abantu basenga Imana bavuza amagitari, wenda bagabanya, ariko kuvuga ngo barafunze ijana ku ijana barasakuriza abantu ntabwo ari byo. Za Rayon Sports za APR zirakina bagira urusaku rurenze, hari iyo miziki imyidagaduro kumva ngo abahanzi bo hanze baje kuba cyafashwe n'uriya murenge n'undi murenge wabyumva cyane cyane wakuba ko nta cyakozwe nawe ukaba watangira kubishyira mu bikorwa ugasanga gikwirakwiye mu Rwanda hose. Ko bitangira hatahera ku kantu gato bikagenda biba igihugu cyose byo rwose birashoboka. Aba baturage barabitangaza muri iyi mvugo. Kuva ngitangira kuba umusilamu nasanze icyo bita adhana gikorwa, kandi muri iyo mikorere yayo reka tube duhagaritse gatoya. Ibi byose twaje kwegera abanyamategeko bagiye batandukanye, Maitre Ngiruwonsanga Abdul Karim nawe arabivuga muri iyi ngingo agira ati: rero twe twumva yuko rwose kiriya cyemezo cyafashwe n'umurenge wa Nyarugenge cyaba kibangamiye cyane imyemerere ya Isilamu. Bamaze kwimenyera iyo itambutse bumva yuko isaha zageze, bakumva ko bagomba kubyuka bakitabira umurimo w'umunsi. Babitekereza ntabwo ushobora gufata umuhamagaro udashaka kurenza iminota itatu uvuge ngo bafunge ngo bari gusakuza abaturage. Turi abayobozi b'inzego z'ibanze, niba tujye gutanga amatangazo yacu umuganda, kwitabira mituweli, kwitabira ibikorwa runaka, tugakoresha megafoni zica mu baturage, nta muntu twasabye uruhusa kandi bikavuga nije abantu baryamye cyangwa buki batarabyuka, ntabwo wahamagaza isengesho iminota itatu ibiri abantu bavuga ngo barasakuza. Oya, adhana ni ikintu cyahozeho kuva na kera mu myemerere ya Kiisilamu. Adhana ihamagarira abantu kuza gusenga ngo dutabishyira muri urwo rusaku, kubera ko adhana itorwa iminota imwe ibaye myinshi n'ibiri, ahubwo nimwe ya mu gitondo hari n'abigirira akamaro mu kuzinduka bajya ku mirimo. Ndagusuje kandi nguhaye ikaze. Nge uguhaye ikaze nitwa Musirimu 250, tubana mu biganiro bigiye bitandukanye, ibiganiro bigamije kurebera hamwe akarengane abayisilamu bakorerwa. Ahangaha turacyaganira kuri ingingo ya 267 aho ivuga gutera urusaku. Ni mu gihe adhana cyangwa se umuhamagaro w'abayisilamu utambuka kuri mikoro mu gitondo mu isengesho rya mu gitondo wahagaritswe, ukaba warahagaritswe mu mwaka wa 2020 ubwo hadukaga icyorezo cya coronavirus. Uyu muhamagaro ukaba utaravuzweho rumwe na bamwe mu bayobozi, yewe na bamwe mu baturage, yewe n'abanyamakuru ubwabo bakaba batarabivuzeho rumwe. Ibi byaje guteza saga, iyi bombori yaje gutuma uyu muhamagaro nanone wongera gukomorerwa usubizwaho. Ariko
bivugwa ko uyu muhamagaro nubwo wasubijweho byari kukora buceke ari nako aya maginga yabimeze aha abaturage twabashije kuba twaganira nabo bagaragaje ko nyamara twagerageje kuganira na bamwe mu baturage bagaragaza ko uyu muhamagaro nta numwe ubangamira cyane ko uyu muhamagaro wamaze imyaka isaga 30 bawumvise nkuko twabigaragaje mu nkuru yacu iherutse aha umunyamategeko ntabwo yemeye neza ko uyu muhamagaro wiswe adhana mu rurimi rw'icyarabu uhinduka urusaku mu baturage kubera ko yashingiye ku ngingo ya kane y'iri tegeko ivuga ko amategeko asobanurwa uko ari bityo urusaku ruvugwa ataradhana kubera ko iyo umuntu wese utera urusaku nta mpamvu igaragara ahanishwa kimwe mu bihano twabonye haruguru ariko iyo umuntu atera urusaku afite impamvu ibimwemerera urugero nko kuba yaba ari guhamagarira abantu kugana umuganda gutanga mituweli kwitabira inama zitandukanye cyangwa se kuba ahamagarira abantu abashishikariza ibikorwa runaka bya leta ibi byose ntabwo byitwa urusaku ruri gutezwa mu baturage ariko se kubera iki adhana yo yiswe urusaku ibi byose bikaba byarashimangiwe na ministri waruriho icyo gihe muri 2020 ariwe Gatabazi Jean Marie Vianney mu byamuranze harimo no guhagarika uyu muhamagaro w'abayisilamu mu Rwanda witwa adhana nyamara ashingiye ku ngingo ya 237 ivuga gutera urusaku reka tuyisome neza twumve ibyo ari byo umuntu wese utera urusaku ku buryo bihungabanya umutuzo w'abaturage nta mpamvu igaragara cyangwa atabiherewe uburenganzira aba akoze icyaha byumvikane ko iyo yabiherewe uburenganzira nta cyaha aba akoze cyangwa se akaba yateje urusaku afite impamvu byumvikane ko nta cyaha abakoze ahangaha iyo abikoze nta burenganzira yahawe cyangwa se akabikora nta mpamvu ibimuteye bigenda bite iyo abihamijwe n'urukiko ahanishwa ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi y'ibihumbi 500 ariko atarenze miliyoni imwe iyo bibaye insubiracyaha ibihano biba igifungo kitari munsi y'iminsi 8 ariko kitarenze ukwezi kumwe ni hazabu y'amafaranga atari munsi ya miliyoni imwe ariko atarenze miliyoni 2 byumvikane ko iri tegeko risobanutse neza kuba adhana yariswe urusaku ibinyuranyije n'iri tegeko kubera ko mu ngingo yayo ya kane igaragaza ko amategeko asobanurwa uko ari ahangaha amategeko akaba akoreshwa mu buryo bwo kuba akurikizwa uko ari hatabayemo uburyo bwo kugenekereza aha uraje wumve ibyo abaturage bagenda batangaza bijye bitandukanye kuri iyi ngingo kubera ko biri mu bitaravuzweho rumwe kugeza kuri izi saha bibutsa ko umuhamagaro wakuweho ari umuhamagaro wa mu gitondo uhamagarira abayisilamu gukora isengesho karekare mu rukerera bikanguye uyu muhamagaro ukaba ubasha no kuba bamwe mu batari abayisilamu nao ubakangura bakabasha kwitabira ibikorwa byo bigiye bitandukanye Katolika kuva nagera inahangaha nahakorera nta kintu bigeze imbangamira dore ko iyo bugiye gucya n'ubundi n'umwe nashaka kuzinduka iyo batora zano hituvuga uti batoye zana burakeye ngiye ku kazi giti cyanjye rero ngiye ntacyo ntwashye ndayumva kabisa nako ntacyo ntwashye nibyo abaturage bakomeza basobanura kuri iyi ngingo aho batemeranya n'iki cyemezo cyo kuba uyu muhamagaro wa mu gitondo witwa adhana warakuweho kugeza ubwo bamwe mu bayobozi b'idini ya Isilamu mu Rwanda badashaka kugira icyo babitangazaho kuri iyi ngingo niba biri ngombwa ko abayisilamu bafata icyemezo cyo kujya mu rukiko
bakaburana n'iri tegeko hari amatangazo aca ku modoka agenda bisakuza bavuga ibintu by'imiziki nibara bihagarika kandi ari ibintu by'isi bishimisha kuba rero abantu bari gusenga imana ari abakubita ingoma ari abantu basenga imana bavuza amagitare wenda bagabanya ariko kuvuga ngo barafunze ijana ku jana barasakuriza abantu ntago ari byo Rayon Sports za Pele zirakina bagira urusaku rurenze hari iyo miziki imyidagaduro kumva ngo abahanzi bo hanze baje kuba cyafashwe n'ura murenge n'undi murenge wabyumva cyane cyane wakuba ko nta cyakozwe na ukaba batangira kubishyira mu bikorwa ugasanga gikwirakwiye mu Rwanda hose ko bitangira hatahera ku kantu gato bikagenda biba igihugu cyose byo rwose birashoboka aba baturage barabitangaza muri iyi mvugo kuva ngitangira kuba umusilamu nasanze icyo bita azana gikorwa kandi muri iyo mikorere yayo reka tube duhagarise gatoya ibi byose twaje kwegera abanyamategeko bagiye batandukanye Metere Ngiruwo Nsanga Abdul Karim nawe arabivuga muri iyi ngingo agira ati rero twe twumva yuko rwose kira cyemezo cyafashwe n'umurenge wa Nyarugenge cyaba kibangamiye cyane imyemerere ya Islam bamaze kuyimenyera iyo itambutse bumva yuko isaha zageze bakumva ko bagomba kubyuka bakitabira umurimo w'umunsi nabitekereza ntabwo ushobora gufata umuhamagaro udasha kurenza iminota itatu uvuge ngo bafungiye ngo bari gusakuza abaturage turabayobozi b'inzego zibanze niba tujye gutanga amatangazo yacu umuganda kwitabira mituweli kwitabira ibikorwa runaka tugakoresha megafoni zica mu baturage nta muntu twasabye uruhusa kandi bikavuga nije abantu baryamye cyangwa buki batarabyuka ntabwo bahamagaza isengesho iminota itatu ibiri abantu bavuga ngo barasakuza oya azana ni ikintu cyahozeho kuva na kera mu myemerere ya Kiislamu azana ihamagara abantu kuza gusenga mbona tutabishyira muri urwo rusaku kubera ko azana itorwa iminota imwe ibaye myinshi n'ibiri ahubwo nimwe ya mu gitondo hari n'abigirira akamaro mu kuzinduka bajya ku mirimo havuga uziga sharire akaba ari umunyamabanga nshinga w'ibikorwa w'umurenge wa Nyarugenge ya mikoro ziri hejuru y'imisigiti bakoresha bahamagara abayoboke babo akaba yaremeje ko azana ari urusaku nk'izindi zose nyamara ibinyuranyije n'itegeko mu nyungu zabyo rero si uguhamagara gusa ahubwo bigaragaza ko hantu iryo hamagara ribereye buri muntu ahita avuga ati ahantu hari abisilamu umwisilamu rero kuba ahari nabyo ni ishema kuri we bigaragaza ko hari bimutera ishema ariko iyo azani cecetse nyine ubwo tuba tuzimiye tuba dufungishije umuntu tuba ducecetse aha turagenda duha umuturage buri wese ijambo atubwire uko abyumva n'uko abibona kuko twebwe twabanje kubagaragariza icyo amategeko abivugaho ese abaturage bo akorerwa iki gikorwa bo babivugaho iki tugize imana tugeze muri iyi leta niyo leta y'ubumwe twari tubonye ko idukunda ihuza abantu bose abanyarwanda ifata abanyarwanda kimwe n'abanyarwanda ariko twahungabanye ngiye nasanze nagize ubwoba ko tugiye gusubiraho twari twaravuye ahangaha abaturage baradutangariza byinshi bitandukanye kuri iyi ngingo iriya ni isuna ni umugenzo w'intumwa y'imana yategetse ko ugomba kubahirizwa ni ukuvuga ngo rero umuntu uramutse adanatoye zana bibangamira bimwe mu migenzo y'idini ya isilamu ni ukuvuga ngo rero iramutse ihagaze ni ikintu gikomeye umuyisilamu wese ufite urukundo ku idini rye ni ibintu bimubabaze cyane ese ibi bizacura iki kuba bamwe mu bayobozi biha akazi k'urukiko bakabasha gukora inshingano z'urukiko aho babasha gufata ibyemezo bigiye bitandukanye nyamara ibi byemezo byakaye kuba bifatwa n'urukiko kuri polisi y'u Rwanda niyo yabisabye umujyi wa Kigali urumva rero icyo gihe abashinzwe iby'umutekano hari igihe badahita bakubwira impamvu ako kanya ntabwo impamvu rero yigeze imenyekana turimo turashaka uburyo bwo kuganira n'abayobozi babishinzwe nyuma y'iyi bombori yaribonetse muri isilamu yo guhagarikirwa umuhamagaro uzwi nka azana bamwe mu bayobozi b'abayisilamu Shenza na Hayo Kasim uwari perezida w'inama y'abashehe mu Rwanda yagize uko akansoninga abayisilamu abashishikariza ko bagomba kwihangana mu gihe bagiye gukurikirana iki kibazo ariko nubwo bafashe uyu mwanya wo gukurikirana iki kibazo ntiharaboneka umwanzuro waho cyahereye nimba barajyanye ikirego mu rukiko kikanga kwakirwa cyangwa se nimba bakiri gutegura ikirego kugira ngo bagishikirize urukiko
hanyuma urukiko rufate umwanzuro nimba adhana ibaye urusaku koko mu buryo bweruye. Abayisilamu ntago tugomba kumera nk'ibyatsi byumye kuko nibyo barasiramo umuriro bikaka. Iyo habayeho akabazo abantu barabanza bakitonda bakagashishoza bakareba uko kameze. Ari umuyobozi w'urwego ngenzuramikorere ku madini n'amatorero RGB yagize ibyo atangaza ku bufatanye ku madini n'amatorero by'umwihariko uburyo babanyemo n'idini ya Isilamu mu Rwanda. Ko idini ya Isilamu abanyarwanda benshi ni abasilamu ndetse idini ya Isilamu iri mu madini yagiye afasha igihugu cyacu kwiyubaka, nagira ngo haba karere haba ndetse n'inzego za Isilamu abo bombi bafite inshingano zo kugira ngo buzuzanye bafashe n'abanyarwanda mu gusenga kwiza kububaka. Kuri iyi ngingo umuyobozi wa RGB kuri icyo gihe yagaragaje ko abayisilamu bagize uruhare rukomeye mu kubaka igihugu cyacu cy'u Rwanda. Turaza kuvugana n'akarere ka Nyarugenge, tuvugane na Mufti, tubaze aho bageze baganira ku buryo bwo kugira ngo inzego z'ibanze ndetse n'abasenga turebe uko barimo kugenda bakemura icyo kibazo. Nyuma y'ibi byose byarangiye bafashe umwanzuro ko bagiye kuganira bakemeza nimba uyu muhamagaro uzwi nka adhan utambuka mu gitondo kuri mikoro z'abayisilamu mu Rwanda, nimba ugiye gushyirwa mu rukiko, urukiko rugafata umwanzuro niba koko uyu muhamagaro uzwi nka adhan uhindutse urusaku. Aha yasoje yemeza ko hagiye kubaho ibiganiro kugeza kuri izi saha. Abayisilamu barakibaza ibyo biganiro aho byahereye ndetse niba koko baranzuye ko adhana yashizwe mu rusaku nk'urusaku nk'izindi zose. Ibi tukazabigarukaho mu ngingo yacu itandukanye turi kurebera hamwe icyo umuryango w'abayisilamu mu Rwanda utangaza kuri iyi ngingo. Nje tubana mu biganiro umunsi ku munsi, nitwa Muslimu 250. Wibuka gukora subscribe, like, share, comment. See you next time. Hasta la vista. Chau chau. Bye bye.